Kaze bakunzi ba BTN TV n'umwanya tubagezaho anti coronavirus campaign mumaze kumenyera hano kuri BTN TV buri munsi hafi buri munsi tujyana tubaha tugana namwe kubijyanye na COVID-19 cyangwa se coronavirus indwara mukunda kwita coronavirus mu byukuri yitwa COVID-19 indwara yatangiye mu gihugu cy'Ubushinwa mu mpera z'umwaka wa 2019 ikagenda ikomereza no bihugu bigiye bitandukanye kuri uyu munsi ntabwo ikiri indwara y'Abashinwa nk'uko Perezida wa Amerika Donald J. Trump akunda kubivuga ahubwo yabaye indwara y'isi yose ikaba ari urugamba ruri kurwanwa rero n'isi yose muri rusange natwe hano mu Rwanda urugamba twararutangiye kandi turarukomeje BTN TV nayo ku ruhare rwayo urugamba rwayo irarutanga yaba ari kubamenyesha yaba ari kubaha ama information cyane cyane ko ibihuha iyo hari indwara nk'izi ngizi ibihuha ubundi byica kurusha indwara nyirizina niyo mpamvu twashyize no campaign kugira ngo tujye tugana namwe ku indwara ngende karira kayura nkuko bisanzwe turahera hano mu Rwanda turebe mu Rwanda imibare imeze gute y'ino ndwara COVID-19 ku munsi wejo Ministeri y'ubuzima ibinyije ku rubuga rwayo rwa Twitter nibwo yagejeje ku banyarwanda abanyarwanda benshi bamaze kumenyera ko mu masaha nimugoroba bagomba kuba bari ku mbuga nkoranyambaga kuko niho amakuru aturuka y'imibare y'abamaze kwandura mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ku munsi wejo rero abantu bane biyongereye ku bantu 50 bari bahari hanyuma bivuga yuko u Rwanda muri rusange abantu bose hamwe bafite ino ndwara bamaze kuba 54 aba bantu rero nkuko Ministeri y'ubuzima ibitangaza n'umuntu umwe waje aturutse Dubai wahise ashyirwa mu kato umuntu umwe waje aturutse muri Amerika nawe wahise ashyirwa mu kato abandi bantu babiri batawe kubahuye n'abandi barwaye coronavirus mu Rwanda bahise bashyirwa mu kato abo bantu babiri ntibigeze bakora ingendo na zimwe hanze ahubwo baba baragiye bahura nabo bavuye hanze bakazando niyo mpamvu turi gukangurirwa muri no minsi kuguma mu rugo muri abo bantu rero 54 abenshi bagiye baturuka hanze y'igihugu 45 abantu 54 bamaze kwandura ino ndwara 45 bose baturutse hanze y'igihugu cy'u Rwanda mu gihe 9 bo ari abari basanzwe n'undi bari mu Rwanda bategeze bakora ingendo na zimwe niyo mpamvu hafunzwe imipaka niyo mpamvu hakomeje dukomeje gushishikarizwa kuguma mu rugo kugira ngo tutagenda duhura n'abantu bashobora kuba batwanduza impande n'impande kuko ntabwo iriya ni indwara ipimisha ijisho kugira ngo ube wamenya ngo uririndite hanyuma tukiri hano mu Rwanda kwino ndwara wamenye yuko abo barwayi bose 54 bamaze guhura n'abantu 181 abantu bamaze kuba benda baboneka cyangwa se bamenyekana ko bahuye nabo barwayi bose 54 n'abantu 181 ngira ngo mukurikire mwese aho mugiye mudukurikiye muherereye mwumve buri barwayi aho bagiye baturuka ari nako mukomeza gufata ingamba zo kwirinda kurushaho cyane cyane abari mu mujyi wa Kigali mukomeje kumva impamvu babuza kujya hanze mumenye yuko abo barwayi 54 abantu benshi bagiye bahura nabo bagiye baturuka mu mujyi wa Kigali mu gihe tutakaza ingamba mu gihe tutagumya gukurikiza amabwiriza duhabwa n'inzego z'ubuzima dushobora kongera uno mubare hanyuma 173 muri abo bantu 173 bahereye muri Kicukiro mu karere ka Kicukiro mu gihe abantu 106 bahereye mu karere ka Gasabo mu gihe kandi abantu 138 bahereye muri Nyarugenge abantu 140 babiri baherereye abantu 142 baherereye Bugesera abantu 20 baherereye Rwamagana abantu 15 baherereye Musanze mu gihe abandi 13 baherereye muri Karongi ino ndwara nkuko mukunze kuvuga cyane cyane abantu bagiye bari mu ntara zigeze zitandukanye amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba muvuga ati ino ndwara ni iyi Kigali ntabwo ari Kigali murumva yuko no muri aba bantu bagiye barwara ino ndwara cyangwa se basanzemo ino ndwara abenshi baturutse bagiye banaturuka no muri izo ntara harimo Bugesera harimo Rwamagana harimo Musanze harimo ndetse na Karongi aho rero nabo bantu bamaze kuba batawurwa yuko bagiye bahura na bose bamwe bari mu kato hari abari mu kato mu ngo zabo hari n'abagiye bari gukurikiranwa n'inzego z'ubuzima tukiri kuri ino ndwara rero cyangwa tukira no mu Rwanda ku munsi wejo Perezida wa Repubulika nyakubahwa Paul Kagame yagejeje ijambo ku Banyarwanda yagejeje ijambo ku Banyarwanda ni ijambo ryamaze iminota igera muri 5 ariko rifite ubutumwa ririmo rikuye mu butumwa bugiye butandukanye cyane cyane kuri ino ndwara ngira ngo reka dufata akanya gato twumve ijambo yagejeje ku Banyarwanda ku munsi wejo turagaruka nyuma y'ijambo rye Rwanda nishijwe n'uyu mwanya ngize wo kuganira namwe muri ibi bihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus isi yose ifatanyije guhashya iki cyorezo
kandi kuvaho umurwayi wa mbere agaragaye mu Rwanda mu byumweru bibiri bishize buri wese yagize uruhare kugira ngo agire icyo akora ndabashimira mwese ubufatanye ubwitange no kumvira amabwiriza mukomeje kwerekana ndashimira by'umwihariko abakora mu nzego z'ubuvuzi ubwitange bakomeje kugaragaza bakora amanywa nijoro bagerageza gukumira ubwandu bushya bavura abagaragayeho uburwayi ndetse banatuma igihugu cyacu gikomeza gutekana uyu munsi hamaze kugaragara abarwayi ba coronavirus 54 mu gihugu cyacu uyu mubare uzakomeza kuzamuka kuko hakomeje gushakishwa abahuye n'abarwayi biyo ndwara kugira ngo bapimwe ndetse abagaragayeho uburwayi bavurwe ubu nibwo buryo bwiza bwo gufasha abashobora kuba baranduye mu rwego rwo kurinda imiryango yabo ndetse natwe twese aho dutuye twafashe icyemezo gikomeye cyo guhagarika indege zitwara abagenzi ndetse no kugabanya urujya n'uruza ku mipaka yacu ibi byatumye hadakomeza kwinjira abandi barwayi bashya twahagaritse ingendo hagati mu gihugu kugira ngo tugabanye gukwirakwiza ubwandu icyakora coronavirus yandura mu buryo bwihuse ndetse butarasobanuka neza bihagije ni inshingano zacu gutuma idakomeza gukwira hose niyo mpamvu mpamagarira buri wese gukomeza gushyira mu bikorwa aya mabwiriza yashyizweho na leta tukihanganira ingorane zose byaba bitera kugira ngo dutsinde iki cyorezo burundu cyo guhitana abantu benshi harimo ibi bikurikira kuguma mu rugo gusiga intambwe ndende hagati yawe n'abandi mutegeranye igihe uvuye mu rugo ndetse niyo haba mu rugo gukaraba intoki neza kenshi kwitabaza ubuyobozi igihe ugaragaje ibimenyetso by'uburwayi tuzi neza ko ibi bihe bitoroshye byahungabanyije imibereho y'abanyarwanda benshi ndetse mu gihugu hose turabasaba rero ko mwihangana turatera intambwe nziza ntabwo dukwiye gutezuka leta izakomeza gukora ibishoboka byose ngo ifashe abanyarwanda muri ibi bihe bitoroshye ingamba zarafashwe n'izindi zizafatwa kugira ngo abikorera bubake uburyo bakomeza gukora muri ibi bihe inzego zitandukanye zizategura uburyo abatishoboye bafashwa hasigaye kubyihutisha turakorana n'abafatanyabikorwa bacu mu karere ndetse n'abandi ku isi mu kurwanya icyo cyorezo ndashimira abaduteye inkunga mu kurwanya iki cyorezo harimo umuryango mpuzamahanga wita ku buzima nkaba nshimira cyane Dr. Tedros ndetse na Jack Ma na foundation ye ndashimira kandi n'abandi bafashije mu bikorwa inama batugiriye n'ibikoresho baduhaye ndashimira cyane Minisiteri y'ubuzima n'inzego zindi za leta muri rusange akazi keza n'ubwitange bikomeje kugaragarira mu bikorwa by'urwego rw'igihugu twashyizeho ruyobowe na Minisitiri w'intebe abanyarwanda dushyize hamwe twivanye mu bibazo byinshi mu bihe bitandukanye ubufatanye bwacu ndetse no kudatezuka birakenewe muri intambara turimo yo kurwanya iki cyorezo kandi tugomba kuyitsinda nongeye kubasaba uruhare rwa buri wese mu bikorwa no mu myumvire
ingamba twafashe ziratanga umusaruro mwiza. Ibyemezo dufata uyu munsi nibyo bizatuma dushobora guhashya iki cyorezo vuba kugira ngo dusubire mu buzima busanzwe. Mbifurije amahoro y'Imana muri ibi bihe turimo. Natanze burumvikana ni Kinyarwanda cyiza cyane, ngira ngo tunakomeje tudatinze kuko iminota tutabutse ntabwo ibare myinshi. Mu byo yavuze hari byatangiye gushyirwa mu bikorwa. Professor Shaka nako ntagari Professor Taka Anastase n'umuyobozi yamaze kubatangaza, yamaze kuba bimwe muri byo bitangira gushyirwa mu bikorwa. Abinyije ku rubuga rwe rwa Twitter yavuze uburyo baza gutanga inkunga, yavuze yuko Perezida kavuze yuko baza kureba uburyo abatishoboye bagoboka. Niyo mpamvu Shaka Anastase abinyije ku rubuga rwa Twitter yavuze yuko Leta itanga ubufasha ku batishoboye, uburyo Leta igiye gutanga ubufasha muri ubu bihe biduhanganye na COVID-19. Haratangwa iki? Turatanga ibiribwa cyangwa se haratangwa ibiribwa n'ibindi bikoresho by'ibanze, biratangwa na bande? Biratangwa na komite ziri mu mudugudu no ku kugari, ndetse iz'umurenge zikaza zunganira. Hanyuma biratangirwaho, biratangwa bite? Biratangwa urugo kurundi, bityo hanubahirizwe ingamba zo kwirinda coronavirus. Hanifashishwa kandi ba mutwara sibo, dore ko ari nabo bazi ingo z'abagenerwa bikorwa. Ubwo ni abatishoboye cyane cyane ba mutwara sibo, ubwo ni hasi mudugudu no bagiye bazi urugo kurundi, urugo rushobora kuba rufite ibibazo, urugo rushobora kuba rwafashwa. Hanyuma dore ko no bazi abagenerwa bikorwa babo, aho bikenewe bunganirwe n'izindi nyangamugayo zituye aho ngaho. Ibi ngibi ibyakiriwe bikaza kwemezwa. Hanyuma kandi ubufasha bwa Leta busanzwe buhabwa abatishoboye nka VUP, ndetse burakomeza butangwe kandi bunihutishwe. Abaturage bashaka ubwabo kugoboka abandi barabimenyesha ubuyobozi bw'ibanze bubegereye, kugira ngo hirindwe akajagari n'akavuyo. Za komite zavuzwe nizo zibigeza kubo bigenewe. Hari abantu hari uburyo muri mu makaritsi abantu bagiye bishyiramwe bagafasha abandi, twagiye tunabigarukaho. Hari uburyo umudugudu ugira utyo ukabatereka dufasha abari mu mudugudu wacu batishwa, ari ubwa ariyo initiative ari bo bayifatiye. Ibyo ngibyo biraza gukorwa, ariko baraza kubigeza barabanza bimenyeshe ubuyobozi bw'ibanze kugira ngo bize gukorwa mu buryo bwiza, ku buryo adashobora no kuza kuvamo no kwanduzanya. Ngibyo rero ngira ngo ijambo rya Perezida wa Repubulika akenshi byavuze binashyirwa mu bikorwa, ngira ngo bimwe byatangiye. Ndabona giye mbona mu gitondo aho nagiye nyura amamodoka cyane cyane ay'uturere cyangwa se y'imirenge atwaye ibiribwa abishyiriye ba nyirabyo. Ngibyo rero reka tugaruke tunyarukire noneho kuri Rura. Rura hari ibyo nayo iri kumenyesha Abanyarwanda cyane cyane mu rwego rwo kwirinda abatekamutwe. Muri ibi bihe hari abantu murabizi ko ari abantu bitwa ba rusarura mu nduru, bashobora kubona abantu bari mu bintu byo kurwana ni cyangwa se abantu hari urundi rugamba bahanganye narwo, bo bagaca inyuma bagashaka kuba bakora ibitemewe n'amategeko. Itondere abatekamutwe bifashisha ikoranabuhanga, cyane cyane murabizi ko turi gukangurirwa gukoresha amatelefone yacu cyangwa se gukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga mu kwaka serivisi zigiye zitandukanye, ari ukwishyura cyangwa se no kwaka izindi serivisi. Niba hari uguhamagaye agusaba kugenzura konti yawe kuri telefone igendanwa cyangwa se gushyiramo imibare kuri mobile money, wibikora. Itondere gushyiramo umubare w'ibanga. Ibi bintu nyabona abanyarwanda kazi mugira amakenga, cyane cyane ku bantu babahamagara, waba umuzi waba utamuzi. N'igihe umuntu aguhamagara ukabona akakwibwira ugasangura muzi neza neza, ariko mu by'ukuri atariwe. Ibyo bintu rero mubyitondere. Niba ugize ikibazo hamagara 3 9 8 8, izo ni nimero za Rura, cyangwa se uhamagara 1 6 6, izo zo nimero za RIB. Rwanda National Police cyangwa se Polisi y'u Rwanda nayo hari ibyo iri gusaba Abanyarwanda muri bihe bya COVID-19 cyangwa se muri bihe twahisemo kuguma mu rugo kugira ngo tudakwirakwiza ino ndwara. Abashaka kunywa inzoga mubikorere mu ngo, mudatumisha inshuti zanyu, imiryango cyangwa se abaturanyi. Ibyo ni ibintu mushobora gukora mu rugo iwanyu, ariko mutagiye mushyiramo abaturanyi. Umuturanyi ashobora kuva hirya aho ngaho akaza akayikuzana. Muhari n'ukuntu ibintu nk'ibi ngibi bizamo gushyekerwa, mukava urugo muva ku rugo mujya ku rundi, ugasanga n'ubundi kuguma mu rugo ntacyo byigeze bimamarira. Munywe mu rugero mutabangamiye abaturanyi. Hari abantu bazi ko kunywa mu rugero ari bireba abantu baba bari butwara imodoka gusa, ariko ushobora no kuri mu rugo iwawe urasabwa kunywa mu rugero.
urugero kugira ngo utagira abandi ubangamira abafite isabukuru hari abantu bari kuvuka muri no minsi tubifuje isabukuru nziza ariko mwibuke ibihe turimo mwibuke yuko ibirori bidasimbura ubuzima bwanyu ushobora kuba uri kwiziza uyu munsi kwavutse aho ugasanga nibwo utangije urugendo rwo kugira gute rwo kuva kuri nosi wanduye ino ndwara kwirinda rero no kurinda abandi ni inshingano za buri wese iyo ubwo ni ubutumwa buvuye muri Rwanda National Police turacyari ku makuru ajyanye n'u Rwanda Ministeri ya Sport nacyo nayo hari iby'isaba abanyarwanda cyane cyane muri ibihe murabizi ko ku munsi wejo wundi kwa gata kwa kane polisi yavuze ko gukora sport mu muhanda bitemewe Ministeri ya Sport ifite mushingano zayo nayo hari uburyo yatanze hari inama yahaye abanyarwanda mu rwego rwo gukora sport gusimbuka umugozi ushaka gusimbuka umugozi uri wawe mu rugo ushaka gukora imyitozo ngora mubiri hari abantu bafata udutapi hari n'abatadufite ushobora kugira gute ushobora gushaka ikindi kintu usasa hasi ugakora za abdomino ushobora no kubyina umuziki nayo buriya ni sport so mugerageze mukore sport ibyo kuguma mwicamwe nabyo ntabwo ari byiza ntacyo bifasha uretse kunanirwa hari abantu bari kunanirwa umugongo hari abantu bari kurwara imitwe kandi batari gukora batari kugira hano na hamwe bajya mugerageze mukore sport mwayikorera mu rugo aho ngaho birashoboka mushaka imigozi mushaka ibintu byose bishobora gutuma mwakora sport mu rugo birashoboka bafite za smartphone ngiye nanabagira inama yo kujya muri Google Play ugashakamo ama application ashobora kuba wakora sport mu rugo iwawe ibintu bikaza kuba bigenda neza ngibyo rero ibyo naba mbabwiye hano bijyanye n'u Rwanda ahubwo reka turebe ubundi iki cyorezo ko mu Rwanda dufite imibare ya 54 ku isi bimeze bite icyorezo ku isi bimeze gute imibare imeze ite niba nujya kureba kuri no mibare aho wicaye wenda ufite telefone ya uri kujya kuri no mibare ugasanga yahindutse nta gitangaza kirimo kuko imibare iri guhinduka umunota ku wundi amasegonda ku yandi ino mibare irahinduka so nubona bitari guhura kuko ibi ngibi ni minota 15 ishize abantu bamaze kwandura ino ndwara bari 314 ndahamye yuko bamaze kwiyongera n'abantu 614 158 hanyuma abantu 28 339 nibo imaze guhitana abantu 137 171 bamaze gukira ino ndwara izimwe mu nkuru nziza hanyuma ku munsi wejo igihugu cya Leta Zunze za Amerika cyarazamutse cyane ku buryo ubu ngubu nicyo kiyoboye ku gihugu gifite abarwayi benshi ino ndwara yatangiye muri mu gihugu cy'Ubushinwa ariko ubu ngubu ntabwo ari cyo gihugu gifite abarwayi benshi kimaze amezi yagira muri atatu ari cyo kiyoboye ariko ubu ngubu Leta Zunze za Amerika yamaze kuba izi imbere ku gihugu gifite abarwayi benshi bamaze kwandura ino ndwara abarwayi bangana n'ibihumbi 154 156 nibo maze kwandura mu gihe ubutaliyani nabwo bwazamutse bwaciye ku Bushinwa bufite 46,498 abashinwa ni aba gatatu ino ndwara Donald Trump yakunda kwita indwara y'abashinwa ariko murabona yuko kubera kudafata cyangwa se gukerensa navuganye n'umuntu uhereye muri Leta Zunze za Amerika ambwira yuko ashobora kuba harabayemo kumva yuko iriya ndwara idashobora kuba yabahangara cyangwa se kutinda gushyira mu bikorwa ingamba zo kwirinda byose bigatuma uriya imibare umubare wabo uzamuka ku muvuduko ugera hariya ku munsi wejo by'umwihariko abantu bagera bangana n'igihumbi baranduye n'ubwa mbere bibayeho ko abantu bangana n'igihumbi mu masaha 24 tugana ku yindi shusho bashobora kuba bakwandura ino ndwara Donald Trump yamaze kwita afata ingamba zigiye zitandukanye mu rwego rwo guhangana ino ndwara aho yagiye yatangiye no kubufasha cyane cyane mu gihugu cy'u Bushinwa muri Korea y'Epfo kugenda yakubufasha kugira ngo barusheho guhangana n'ino ndwara ndetse bivuga yuko igisirikare ndetse na polisi bagiye gukorana mu rwego rwo gucunga umutekano muri kiriya gihugu kugira ngo ibintu bibarebe ko bagabanye ino ndwara nako kandi mu gihugu cy'Ubutaliyani nabwo ku munsi wejo hapfuye abantu benshi cyane mu gihugu cy'Ubutaliyani bituma umubango wo muri Amerika handuye abantu bagera ku gihumbi mu gihe mu Butaliyani nabo abantu bapfuye ku munsi wejo ari abantu benshi cyane ibintu bitigeze bibaho so niyo mpamvu twese nk'abanyarwanda cyangwa se nk'isi muri rusange dusabwa gushyiraho ingamba zigiye zitandukanye turasabwa iki kugira ngo twirinde ino ndwara turasabwa ibintu byinshi cyane hari ibimenyetso ushobora kuba wabona ukagera wakeka niba ufite ino ndwara cyangwa se wareba niba ufite ino ndwara ushobora kuba ufite umuriro uri guhinda
kurinda umuriro, ushobora kuba uri kugira umunaniro ukabije, ushobora kuba uri kubabara mu muhongo, ushobora kuba uri gukora cyane cyangwa se uri no kwitsamura bya hato na hato, ushobora kuba uri kugira umusonga ndetse ukaba uri no guhumeka nabi. Ibyo byose ni bimwe mu bishobora gutuma kuba wakeka yuko wamaze kuba wahura n'ino ndwara. Icyo usabwa ni uguhamagara 144 kugira ngo babe baza bakagupima. Uko wakwirinda tumaze kumenyera, hari byose dusabwa. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabigarutse, yavuze ati tugume mu rugo, dukarabe inshozo zishoboka, no mu rugo turasabwa gushyiramo metero imwe. Twirinde kwegera no mu rugo, kabone iyo waba uri mu rugo, twirinde dukurikize ayo mabwiriza, hanyuma twirinde kwitsamura cyangwa se gukorera hejuru y'abandi. Ikindi turasabwa twirinde gukora ingendo za hato na hato. Twagiye tubona ahantu henshi cyane cyane abantu bakunda kuduhamagara batubwira ati hano mu ntara ntabwo abantu baramenya ubukana bw'iyo ndwara, birasaba yuko hagira ubundi bukangurambaga bukorwa. Nyabona inzego z'ibanze zifashe polisi gushyira mu bikorwa ibi byemezo byagiye bifatwa, kugira ngo kuko uko dutinda muri ibingibi, uko dutinda kudakurikiza amabwiriza duhabwa n'inzego z'ubuzima, niko n'ubundi tuzaguma kumara ibi byumweru byose cyangwa se igihe cyose tutemerewe kugira aho tujya. Twirinda ingendo za hato na hato rwose, izo zo mu makaritsiye ntabwo zikenewe, izo zo mu mamungo gusurana mu ngo ngo muraturanye, izo zo ntabwo zikenewe. Nkuko nkunda kubabwira, ino ndwara ntabwo ipimisha ijisho ngo wabona niba uyirwaye. Ikindi ugize ikibazo, hamagara 144 cyangwa se wandika akanyenyeri 114 urwego, hanyuma uwe wabasha kwipima. Ngibyo rero ibyo twaba tuvuze kuri ino ndwara ya COVID-19 cyangwa se coronavirus, umwanzi utagaragara, umwanzi isi yose hanganye nawe kuri uyu munsi cyangwa se kuri ino shuro. N'ubwa mbere isi yaba ifite umwanzi umwe, umwanzi w'ubuzima. Umwanzi guhangana nawo bidasaba ko hakoreshwa metode zari zisanzwe zimenyerewe zo guhangana n'umwanzi. Ntabwo bisaba ko igihugu kiba gifite ibitwaro bya kirimbuzi, ntabwo bisaba yuko igihugu kiba ari gihanganye bijyanye n'ubukungu. Uko mwabibonye, ibihugu bikize cyangwa se ibihugu bisanzwe bifite ubushobozi nibyo byugarijwe. Twebwe turasabwa iki? Turasabwa gukurikiza amabwiriza duhabwa n'inzego za z'ubuzima, nk'uko tuzizera, nk'uko tuzi yuko hari indwara zagiye ziza ariko ntizihungabanye igihugu cyacu, nk'uko dushyize hamwe dushobora gutsinda iki cyago, nk'uko Perezida wa Repubulika yabigarutse. Reka mbashimire, yari BTN TV, yari anti-coronavirus campaign, njye nari Kalira Kayihura, ibiganiro bya BTN TV byo birakomeza nk'ibisanzwe.